Haleluya, haleluya. Uri Imana yacu, uri agakiza kacu, uri ibyiringiro byacu. Turaguha icyubahiro, turakwamamaza, turavuga ngo uri nyir'ibihe. Izina ryawe ni ryamamare, izina ryawe ni rishyirwe hejuru. Oh haleluya, witwa Ndiho, uri umunyembaraga, witwa Ndiho, urakomeye, witwa Ndiho, urahambaye, witwa Ndiho, uzuye ubutware, uzuye gukomera, uzuye icyubahiro. Oh haleluya, uri Imana y'inyambaraga, uri Imana ikomeye, uri Imana idasanzwe, uri Imana nzima, uri nyir'ibihe byose. Oh haleluya, uri agakiza kacu. Oh haleluya, uri Imana nyir'ibihe byose. Oh haleluya, erega nta wahwana nawe, uri umunyembaraga. Erega nta wahwana nawe, urakomeye. Erega nta wahwana nawe, uzuye ubutware. Erega nta wahwana nawe, uzuye icyubahiro. Oh haleluya, natwe turabyamamaza, turamamaza kuri Imana yacu, turamamaza kuri Imana ikomeye, turamamaza kuri umunyembaraga, turamamaza kuri Imana nzima, turamamaza kuri Imana ibahora, turamamaza kuri Imana nyir'ibihe, turamamaza kuri Imana nzima, turamamaza kuri Imana iturinda, turamamaza kuri Imana iturengera, turamamaza kuri nyir'ibihe byose. Izina ryawe ni ryamamare. Oh haleluya, izina ryawe ni ryamamare. Oh haleluya, izina ryawe ni ryamamare. Ntawe uhwanye nawe, uri umunyembaraga. Ntawe uhwanye nawe, urakomeye. Ntawe uhwanye nawe, uzuye ubutware. Ntawe uhwanye nawe, uzuye icyubahiro. Oh haleluya, haleluya, uri nyir'ibihe byose, uri Imana ikomeye, uri Imana nyamana, uri Imana idasanzwe. Oh haleluya, turirata imbaraga zawe, turirata icyubahiro cyawe, turirata kuri nyir'ibihe byose. Oh haleluya, haleluya, turirata kuhambaye, izina ryawe ni ryamamare. Oh haleluya, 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 witwa Ndiho. Oh haleluya, haleluya, witwa Imana nyir'ibihe byose. Oh haleluya, haleluya, turamamaza imbaraga zawe, turamamaza icyubahiro cyawe, turamamaza gukomera kwawe. Oh haleluya, haleluya, oh haleluya, haleluya, oh haleluya, turamamaza uburinzi bwawe, turamamaza kugira neza kwawe ku buzima bwacu. Byamamare kuri Imana, byamamare kuhambaye, izina ryawe ni ryamamare Yesu. Oh haleluya, turirata kurinda kwawe, turirata imbaraga zawe, turirata icyubahiro cyawe. Oh haleluya, turagushima, turakwamamaza. Ntihagire ikindi cyamamara mu buzima bwacu, ahubwo wera wa Isiraheli, izina ryawe ryonyine riba ari ryo riganza, riba ari ryo ritegeka, riba ari ryo ryamamara. Oh haleluya, haleluya, uri Imana nyir'ibihe byose, ihimbazwa, amamara, shyirwa hejuru. Oh haleluya, niwe mbaraga zacu, niwe byirato byacu. Oh haleluya, haleluya, uri amahoro yacu. Oh haleluya, haleluya, oh haleluya, turirata kuri Imana, turirata kuhambaye, turirata kuzuye ubutware, turirata kuzuye icyubahiro. Oh haleluya, haleluya, uri agakiza kacu, uri ibyirato byacu, uri amahoro yacu. Oh haleluya, haleluya, reka tukuvuge ibigwi, reka tukwamamaze, reka tuvuge gukomera kwawe, reka tuvuge imbaraga zawe. Oh haleluya, reka tuvuge ngo uri Imana, reka tuvuge ngo urahambaye, himbazwa Yesu, amamara nyakubahwa. Oh haleluya, uyu utaba mu ruhande rwacu, wera wa Isiraheli. Oh haleluya, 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 uyu utaba mu ruhande rwacu nyakubahwa. Oh haleluya, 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 oh haleluya, haleluya, oh haleluya, iyo utaba mu ruhande rwacu nyakubahwa, Satani aba yaratumize mu nguri. Ariko turirata uburinzi bwawe, turirata icyubahiro cyawe, turirata kuri Imana. Oh haleluya, witwa Ndiho, umunyembaraga. Oh haleluya, Imana ikomeye. Oh haleluya, niwe murinzi w'ubugingo bwacu, niwe mbaraga zacu,
nebjira tobjato. Oh hallelujah, singizwa amamara shirwa hejuru. Oh hallelujah, hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Singizwa amamara. Oh hallelujah, shirwa hejuru. Oh hallelujah, hallelujah. We mana imbaraga zacu singizwa shirwa hejuru. Ntagira ikindi cyongera gufatira ubuzima bwacu mwami. Ntagira ikindi cyongera kwamamara mu mibereho yacu. Oh hallelujah. Izina ryawe turaryamamaza, izina ryawe turariramiya, izina ryawe turarishyira hejuru, izina ryawe mwami. Oh hallelujah. Ryo twishingikirizaho, niryo twishingikirizaho, turaryamamaza. Turakuramya uri Imana, tugushyize hejuru, urakomeye. Oh hallelujah. Uhimbazwe mwami, uhimbazwe Yesu. Oh hallelujah. Izina ryawe niryamamare, izina rye nirishyirwe hejuru. Oh hallelujah, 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 hallelujah. Izina ryawe niryamamare. Oh hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, hallelujah. Izina ryawe mwami ryamamare, izina rya Yesu. Turagushima nyakubahwa mu izina rya Yesu. Hallelujah, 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 amen. Mwene data, oh hallelujah, izina ry'umwami wacu riba riryo ryamamara mu buzima bwawe, ibindi byose byamburwa ijambo. Oh hallelujah, kuri notariki. Oh hallelujah, ibindi byose byamburwa ijambo kuri uyu munsi, ahubwo izina rya Yesu Kristo. Oh hallelujah, hallelujah, izina rya Yesu Kristo riba riryo ryamamara muri byose. Oh hallelujah, izina rya Yesu riba riryo ryamamara. Oh hallelujah, hallelujah, riba riryo ryamamara. Oh hallelujah, mu buzima bwawe iteka ryose, hanyuma Satani atsindwe mu izina rya Yesu. Hallelujah, hallelujah. Turacyasenga Imana, reka duhuze ubuzima bwacu n'amaraso ya Yesu. Oh hallelujah, hallelujah. Turacyasenga Imana, navugaga ngo duhuze ubuzima bwacu n'amaraso ya Yesu Kristo, amaraso abohora, amaraso yera, amaraso yeza, amaraso abatura. Twongere tuvuge ngo amaraso ya Kristo atubohore, amaraso ya Kristo atubature, amaraso ya Kristo adukureho imyanda, amaraso ya Kristo atwuhagire icyo Satani yatwambikaga kimenagurwe, icyo Satani yatubeshaga kirimburwe. Oh hallelujah, n'amaraso ya Yesu. Oh hallelujah, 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 hallelujah. Mwami Yesu, amaraso yawe natwuhagire. None tugisenga amaraso abahora, amaraso mazima, amaraso Yesu Kristo. Oh hallelujah, amaraso yawe natubahore, amaraso yawe natubature, amaraso yawe nadukureho umwanda, amaraso mwana intama w'Imana, amaraso akiza, amaraso abatura, amaraso mazima. Ndayuhageza amaraso ya Yesu Kristo, ndayahuza n'umwuka wanjye wezwe, ndahuza n'ingingo z'umubiri wanjye zezwe. Amaraso ya Kristo na amaraso akiza, na amaraso abahora, na amaraso abatura. Oh hallelujah, ayo maraso meza nabahora ubuzima bwanjye, ayo maraso meza nabahora umwuka wanjye, ayo maraso meza nabahora ingingo z'umubiri wanjye, ayo maraso meza nanyuhagire. Amaraso ya Yesu Kristo anyuhagire, ankureho umwanda, ankureho umwanda w'ikuzimu, ankureho umwanda w'abagome, ankureho umwanda w'ibyaha, ankureho umwanda w'imivumo. Amaraso ya Yesu na amaraso abahora, ndayahuza n'ingingo z'umubiri wanjye. Nonaha ndushaho kwezwa, ndushaho kubahorwa, ndushaho kubaturwa. Oh haleluya, amaraso ya Yesu Kristo. Oh haleluya, atubahore nonaha. Oh haleluya, tugisenga. Oh haleluya, haleluya, oh haleluya, haleluya. Amaraso ya Yesu. Oh haleluya,
amarasa bahohura amarasa batura. Oh haleluya haleluya, oh haleluya haleluya, amaraso ya Kristo. Oh haleluya haleluya, nanyuhagire nankureho umugayo nambahore nanyeze nu haleluya nampumanure nonaha. Amaraso ya Yesu Kristo ndayagotomera, amaraso Yesu Kristo ndayagotomera, amaraso Yesu Kristo ndayagotomera. Oh haleluya, nizina rya Yesu Kristo. Oh haleluya haleluya, oh haleluya haleluya, amaraso Yesu Kristo ndayagotomera ndayuhagiza, amaraso umwami wanje ndayagotomera ndayuhagiza mu izina rya Yesu Kristo. Oh haleluya, nonaha nonaha nonaha, nagotomera amaraso Yesu, nagotomera amaraso abaho. Oh haleluya, amaraso Yesu Kristo mu izina rya Yesu Kristo ndayuhagiza ndayagotomera mu izina rya Yesu. Oh haleluya, nonaha nezwe. Oh haleluya, oh haleluya, nonaha nezwe, nonaha mbohorwe, nonaha mpumanurwe mu izina rya Yesu n'ayo maraso. Oh haleluya, amaraso Yesu Kristo. Oh haleluya haleluya, oh haleluya haleluya, uwera wa Isiraheli. Oh haleluya, mbohorwe nawe. Oh haleluya haleluya, mu izina ryawe ryera. Oh haleluya, amaraso yo nanyuhagire, amaraso yo nambohore mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh haleluya haleluya, oh haleluya, oh haleluya haleluya, oh haleluya, amaraso ya Yesu haleluya, ambohore anyuhagire mu izina rya Yesu ukuri Imana. Oh haleluya, oh haleluya, uri Imana nyamana, amaraso yawe nanyeze, amaraso yawe nambohore, mbohorwe nayo mu izina rya Yesu. Amhumanure andogore ambature anyeze antunganye mu izina rya Yesu, amaraso ya Yesu Kristo. Oh haleluya, oh haleluya, amaraso yawe mwami. Oh haleluya haleluya haleluya, oh haleluya, nambohore amaraso yawe mwami, natwuhagire naduhumanure natubohore natweze nadukureho umwanda nasibanganye ibyaha bituriho namenagura ibirego bituriho, amaraso Yesu Kristo. Haleluya haleluya, oh haleluya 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 haleluya, mu izina rya Yesu mbohora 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 mwami, mbohora data, mbohora nyakubahwa, mbohora uwera wa Isiraheli mu izina rya Yesu. Oh haleluya, mbohora mwami. Oh haleluya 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 haleluya, mbohora mbohora mbohora, umaraso yawe nyuhagira, umaraso yawe mu izina rya Yesu Kristo. Oh haleluya, mbohoresha amaraso yawe mwami mu izina rya Yesu, nongere gutunganywa, nongere kwezwa, nongere kubohorwa mu izina rya Yesu Kristo. Oh haleluya haleluya, oh haleluya haleluya, uri Imana nyiribihe. Oh haleluya haleluya, mbohoresha amaraso yawe mu izina rya Yesu, mbohoresha amaraso yawe. Oh haleluya, mbohoresha amaraso yawe mu izina rya Yesu, mbohoresha amaraso yawe mu izina rya Yesu. Oh haleluya haleluya, oh haleluya haleluya, mbohora mbohora, mbohoresha amaraso yawe. Haleluya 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 haleluya, oh haleluya haleluya, oh haleluya haleluya, oh haleluya, tubohorerwe mu maraso Yesu Kristo mu izina rya Yesu. Haleluya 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 haleluya, oh haleluya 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 haleluya, oh haleluya haleluya, amaraso ya Yesu akore operasiyo nyinshi mu buzima bwawe. Oh haleluya, aguhumanure, akweze, agusibanganye ibirego, akubohore, akurogore, akuvumure. Oh haleluya, ayo maraso Yesu Kristo rero
akomeze kwigaragaza mu buzima bwacu aho turi, adutsindishirize, haleluya, atuvuganire, atuburanire, haleluya. Maze umwanzi Satani abura aho aduhera, abura aho adufatira, haleluya, abura icyo ashingiraho, haleluya, ku bw'ayo maraso yaducunguye, haleluya, haleluya. Imana yacu rero niyamamare, kandi Imana yacu nishyirwe hejuru cyane. Turashima uwo mwami Yesu watumeneye amaraso, amaraso y'igiciro yaduhinduye ab'agaciro, kandi amaraso ahora atweza akatubohora, izina rye nirihimbazwe. Turacyasenga Imana nonaha, ndashaka yuko tumenagura inama z'abagome, inama z'umwanzi wacu Satani, inama mbi ku buzima bwacu, inama mbi ku buzima bwacu. Ibyanditswe ni byinshi bivuga ku nama mbi z'abakorera Shitani, ni byinshi cyane. Aleluya. Tuvuge na Dawidi yarasenze muri Zaburi ya 35 umurongo wa 4, aravuga ngo abashaka ubugingo bwanjye bamankare, bagira igisuzuguriro, abajya inama yo kungirira nabi basubizwe inyuma, baterwa ipfunwe. Urumva rero ko ryari isengesho rigaragaza yuko tujya tugirirwa inama mbi. Satani ajya akoresha aba agenti be inama zo kutugirira nabi, inama zo kutwambura ubuzima, inama zo kutwambura umugisha, inama zo kutwambura ibyo dukoresha amaboko yacu, inama mbi. Ariko cyane cyane tugendeye kuri iki cyanditswe cyo muri Zaburi ya 35 umurongo wa 4, haravuga ngo abashaka ubugingo bwanjye bamware. Urumva aba ari abashaka kwica ubuzima bwacu, inama zica, inama zitwica. Izo ngizo abajya inama zo kutwica no kumena amaraso yacu, cyangwa abajya inama zo kutumugaza ngo imibiri yacu ihinduke ibisenzegeri, ntihazagire icyo twimarira. Izo nama nizo nshaka tumenagura, haleluya. Icya kabiri, abajya inama yo kungirira nabi basubizwa inyuma, baterwa ipfunwe. Ibi ni kimwe, haleluya. Inama z'abashaka kutwica, haleluya, bakazimya umuhamagaro ukuriho, haleluya, bakazimya urugo rwawe, bakazimya ubuzima bwawe, inama z'ikuzimu, haleluya, z'abashaka kutwica. Ndashaka tuzimenagure, tuzikure ku buzima bwacu. Turaza no kumenagura ikindi kintu ndakibabwira nacyo, ariko cyane cyane inama mbi ku buzima bwawe, inama zikwica, inama zishaka kugabanya imyaka yo kubaho kwawe, inama ziguhagurukiriza ibyago n'amakuba, inama zivunagura ingingo z'umubiri wawe, inama ziguhindura ikimuga. Izo ngizo turaza rero kuzimenagura, cyangwa se nizo nshaka tumenagura, haleluya. Ubusanga rero haleluya, nanone urebye nko muri Zaburi ya 64 umurongo wa 3, nawe wasanga isengesho naryo rikomeye, rivuga ngo mishe inama z'abakora nabi bangira rwihishwa n'imidugararo y'inkozi z'ibibi. Urumva hano biragaragara ko hari abantu bihisha, bakajya inama yo kutuduru, kuduteza imidugararo, inama yo kuturwanya. Izi ni inama zo kurwanya icyo wakora cyose. Haleluya. Turaza rero kuba tubisengeramo byombi, ariko turabanza kumenagura inama mbi zitwica, zitumenera amaraso, zigabanya imyaka yo kubaho kwacu, zitumugaza. Izo nama tuzirimbure. Inama zikwambura umunezero, haleluya.
izo rero ndashaka ko tuzirimbura tukazikura ku buzima bwacu. Haleluya. Uwiteka rero agomba kumenagura izo nama afatanyije natwe. Reka dusenge, tuzimenaguza amaraso Yesu Kristo, tuzimenaguza umuriro w'Imana, tuzikure ku buzima bwacu, dutatanye abo bagome, izo nkozi z'ibibi. Haleluya. Yes. Reka dusenge Imana. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, nonaha mwami turasenga, turavuga ngo turahindura inama mbi z'ikuzimu, turazihindura ubusa. Inama mbi z'ikuzimu ndazihindura ubusa. Inama mbi z'abakorera shitani ndazihindura ubusa mu izina rya Yesu. Inama zica ubugingo bwanjye, inama zivunagura ingingo z'umubiri wanjye, inama haleluya z'inkozi z'ibibi, inama z'abagome, inama mwami waba z'abamagurukira, zirimbure, zimenagure. Oh haleluya. Izina rya Yesu ndasesa inama z'abagome zishaka kugabanya imyaka yo kubaho kwanjye. Izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, ndasesa inama z'abagome. Izina rya Yesu Kristo zigabanya imyaka yo kubaho kwanjye. Menagura mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, ndasesa inama z'abagome, ndazimenaguza amaraso Yesu Kristo. Izo ngizo zigabanya imyaka yo kubaho kwanjye. Inama z'abagome bakorera ubugingo bwanjye, bakorera ubuzima bwanjye, bakavuga ngo sinzabaho, sinzarama, nzapfa, bakavuga ngo ndo gukenyuka, bakajya inama zo kungirira nabi, ndazihindura ubusa. Oh haleluya. Menagura mu izina rya Yesu, menagura mu izina rya Yesu, menagura izo nama mbi mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh haleluya, haleluya. Inama z'inkozi z'ibibi, inama z'abagome, inama z'abakorera shitani, inama z'abantu mweho, izo nama ndazisesa. Oh haleluya. Inama zinyambura ubuzima, inama mbi zimena amaraso yanjye, menagura izo nama ndazisesa. Oh haleluya. Ndazikuraho, ndibohora muri izo nama mbi, nakuramo ubuzima bwanjye muri izo nama mbi, nakura ubuzima bwanjye hagati mu nama z'abagome, nakura umwuka wanjye hagati mu nama z'abagome, nakura inyenyeri yanjye hagati mu nama z'abagome. Zina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, kura ubuzima bwe hagati mu nama z'abagome mweneda. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, nakura umwuka wanjye, oh haleluya, hagati mu nama z'abagome. Menagura izo nama ndazisesa, ndazimenagurisha umwuzure w'amaraso Yesu Kristo, ndakura umwuka wanjye hagati mu nama z'abagome. Menagura mu izina rya Yesu izo nama z'abagome ndazisesa, ndazimenagurisha amaraso Yesu Kristo, ndakura amazina yanjye hagati mu nama z'abagome. Menagura mu izina rya Yesu Kristo izo nama z'abagome ndazisesa, ndazikura ku mazina yanjye, ndazikura ku buzima bwanjye, ndazikura ku mwuka wanjye, ndazikura ku rugo rwanjye, ndazikura ku muhamagaro wanjye. Menagura ndasesa inama z'abagome, izo zimena amaraso yanjye, izo zishaka kunyica, izo zishaka kugabanya imyaka yo kubaho kwanjye, izo zinyambura kurama. Menagura izo nama mbi ndazisesa. Oh haleluya. Inama mbi z'abagome zirimburwe mu izina rya Yesu. Oh haleluya. Buhoke mu izina rya Yesu. Inama mbi z'abakora shitani zirimburwe mu izina rya Yesu. Oh haleluya, haleluya. Mu izina rya Yesu Kristo. Oh haleluya. Mweneda, tugiye gutatanya abagome bagukoraniragaho, bashaka kukugirira na, bashaka kukwangiza, bashaka kukwica, batakwica bakavunagura ingingo z'umubiri wawe bakakumugaza. Menagura izo mbaraga mbi, menagura imbaraga z'abagome zari zakoraniye ku buzima bwanjye, ndabatatanisha umuriro umwuka w'ima. Menagura abagome bari bakoraniye ku mazina yanjye ngo bangirire nabi, menagura ndabatatanisha
umuriro w'umwuka w'Imana ndakongora ndabakongora mu izina rya Yesu. Inama zanyu mbi ndazihindura ubusa ku buzima bwanjye. Inama zanyu zo kunyica ndazihindura ubusa ku buzima bwanjye. Inama zanyu mbi zo kumugaza ndazihindura ubusa ku buzima bwanjye. Nta mubiri wanjye uzamugara, ingingo z'umubiri wanjye ntizizavunagurwa n'abagome. Hoya mena kura babagome bakoraniraga ku ngingo z'umubiri wanjye, mena kura babagome ndabatatanisha umuriro w'umwuka w'Imana. Ndakongora inama zawe, ndamenagura imbaraga zawe, ndarimbura gukora kwawe mu izina rya Yesu Kristo. Nabakura ku buzima bwawe, nabakura ku mazina yawe, nabakura ku ngingo z'umubiri wawe mu izina rya Yesu Kristo, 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 mu izina rya Yesu Kristo. Tubahorwe mu izina rya Yesu, tubahorwe mu izina rya Yesu, tubahorwe mu izina. Mena kura bakoraniraga ku bugingo bwanjye, ndabatatanisha umuriro ukongora. Mena kura bakoraniraga ku mibereho yanjye, ndabatatanisha umuriro ukongora. Mena kura mu izina rya Yesu. Orio satara mandere kodras pelegrire doremos antelegla. Mena kura abo bakome bankoraniragaho, mena kura izo nkosi z'ibibi zankoraniragaho ndazitatanya mu izina rya Yesu. Umuriro ukongora. Oh haleluya, nubahagurukire bakongore, menagura inama zanyu mbi mu izina rya Yesu. Oh haleluya, izo nama mbi zivunagura ingingo z'umubiri wawe, izo nama mbi zigabanya imyaka yo kubaho kwawe, izo nama mbi z'abakorera sheta, menagura mu izina rya Yesu izo nama mbi. Oh haleluya, haleluya. Oh haleluya, haleluya. Izo nama mbi ndazihindura ubusa mu izina rya Yesu Kristo. Oh haleluya, haleluya. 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 Izo nama mbi zihindurwa ubusa, kandi abagome inkozi z'ibibi bankoraniragaho, oh haleluya, ndamenagura kubaho kwabo, ndabatatanyiriza kure y'ubugingo bwanjye, kure y'ubuzima bwanjye, ndabatatanyiriza kure y'umuhamagaro wanjye, ndabatatanyiriza kure y'urugo rwanjye, ndabatatanya mu izina rya Yesu. Oh haleluya, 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 haleluya. Oh haleluya. Urumva rero, haleluya, abo bagome baduhagurukiza urupfu. Oh haleluya, haleluya. Tujye rero kumenagura izo mbaraga z'urupfu ziba zatugose, tumenagure ingoyi z'urupfu, tumenagure uwo mwuka w'urupfu uturuka hagati mu nama z'abagome. Oh haleluya, haleluya. Tumenagura uwo mwuka ducagagura ingoyi z'urupfu ku buzima bwacu. Oh haleluya, haleluya. Tugira kumenagura izo mbaraga. Niturangiza tumenagura ikintu cyose gikomoka mu iteraniro ry'abagome cyamenaguye umubiri wawe, nabyo tubisore mu ngingo z'imibiri yacu. Oh haleluya, haleluya. Rero ni amasengesho y'uburyo bubiri tugiye gukora. Uburyo bwa mbere, turamenagura izo ngoyi z'urupfu zari zituziritse zikomoka mu nama z'abagome. Oh haleluya, tuzicagagure ku buzima bwacu, tumenagura umwuka w'urupfu tuwusore mu buzima bwacu, tuwusore mu ngo zacu. Oh haleluya, tumenagure tuwusore ku bana bacu, tuwusore kuba twashakanye nabo uwo mwuka w'urupfu. Niturangiza turamenagura ikintu cyose kiva mu nama z'abagome kitumugaza, kivunagura ingingo z'imibiri yacu, nacyo tugisohoremo. Oh haleluya. Nka dusenge mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh haleluya, menagura mu izina rya Yesu umwuka w'urupfu wakomokaga mu nama z'abagome. Menagura umwuka w'urupfu bari bazirikanyije n'ubuzima bwanjye. Mena
ruwa mwuka urupfo mwizina rya Yesu ndawibohoraho ndawigobotora mwizina rya Yesu. Daimon ntabwo uzagabanya imyaka yo kubaho kwa ndabihakana mwizina rya Yesu. Imyaka yo kubaho kwanjye iri mu biganza by'Ima, ntabwo iri mu biganza bya Satana. Iyo mpamvu uvuga ngo ndahakana, ntabwo uzagabanya imyaka yo kubaho kwa menagura mwuka urupfa mwizina rya Yesu Kristo. Ndagusohora mu ngingo z'umubiri wawe wacyuka cy'urupfuwe. Ndagusohora mu ngingo z'umubiri wawe urakomoka kure mu nama z'abagome, mu nama z'inkozi z'ibibi, urakomoka kure mu nama z'abakorera shitani. Menagura icyo cyuka cy'urupfu mu izina rya Yesu, kindekure kive mu magufa yawe, gisohoke mu misokoro, gisohoke mu mitsi yawe, gisohoke mu bwonko bwawe, gisohoke mu maso yawe, kive mu matwi yawe, kive mu maboko yawe. Menagura icyo cyuka cy'urupfu kive mu bitugu byawe, kive mu gatuza kawe, kive mu nda yawe, kive mu rukenyerero rwawe. Menagura icyo cyuka cy'urupfu kive mu birenge byawe, kive mu maguru yawe mu izina rya Yesu. Menagura icyo cyuka kibi cy'urupfu cyari cyafashe ubuzima bwawe, kibusohokemo, kinturumbukemo mu izina rya Yesu Kristo. Icyo cyuka cy'urupfu gikomoka ku bicaniro by'abagome. Menagura ndakibohoraho. Ingoyi z'urupfu zari zarafashe amaboko yanjye, menagura ndazicagagura. Ingoyi z'urupfu zari zarafashe ijosi ryanjye, menagura ndazishwanyagurisha inkota y'umuriro w'Imana. Ingoyi z'urupfu zafataga inda yanjye n'urukenyerero rwawe, menagura. Menagura izo ngoyi z'urupfu ndazishwanyaguza, menagura izo ngoyi z'urupfu ndazitemaguza inkota y'umuriro w'Imana. Orio sataramam dereketai rendore blazile kotai ramando regleto remindra rebo sataramande rebos rekerio rebo sante demon urupfurura turekura mwizina rya Yesu. Rurava mu ngingo z'imibiri yacu. Oh haleluya, ingoyi z'urupfu zirava mu magufa yacu, zirava mu mitsi yacu. Mena kuri izo ngoyi z'urupfu turazicaga guza inkota y'umuriro w'Imana mwizina rya Yesu Kristo. Umwuka w'urupfu ukomoka kure hagati mu nama z'inkozi z'ibibi, mu nama z'abagome, mu nama z'abaruzi mwizina rya Yesu Kristo. Menagura icyo cyuka bari badutwikirije, menagura icyo cyuka bari batwambitse, menagura icyo cyuka bari baduterereje, menagura icyo cyuka bari baduhagurukije ngo cyice ubuzima bwacu, cyice n'icyo dukoze cyose. Menagura umwuka w'urupfu nutumuke nuve ku buzima bwanjye. Oh haleluya, izo ngoyi z'urupfu turazimenaguza inkota y'umuriro w'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Tugiye guterana none. Oh haleluya, umwuka utumugaza nibyo bahagurutsa kugira ngo babimugaze, babimugarishe ingingo z'imibiri yacu. Menagura n'uwo mwuka utumugaza, ndiyambura ubumuga buve mu magufa yanjye, buve mu misokoro, buve mu mitsi. Menagura izo mbaraga, imbaraga z'ubumuga zikomoka kure cyane hagati mu nama z'abagome. Menagura izo mbaraga zimvuna amagufa, menagura izo mbaraga zihinyarika imitsi yanyu, menagura izo mbaraga haleluya zisenya umutwe wanjye n'ibitekerezo byanyu, menagura izo mbaraga zisenya gukora k'umubiri wanyu, menagura izo mbaraga zimugaza ibirenge byanyu, menagura izo mbaraga zimugaza amavi yanjye, menagura izo mbaraga zimugariza mu rukenyerero, menagura izo mbaraga zimugariza mu mbavu, mu gatuza no mu mugongo, menagura izo mbaraga zimugariza mu bitugu, zimugariza mu maboko, mu nkokora no mu biganza, menagura izo mbaraga z'ubumuka zikomoka kure cyane hagati mu nama z'abakomeye. Menagura icyo baterereje ubuzima bwanjye cyose kugira ngo bamugaze, ndakiyambura ndakibohoraho mu izina rya Yesu. Haleluya, ubwo bumuga bukomoka kure cyane, kure cyane, kure cyane mu nama z'abagome. Oh haleluya, ndabwigobotora mu izina rya Yesu Kristo. Oh haleluya, ingingo z'umubiri wanjye ntizigomba kumugara, umubiri wanjye n'urusengero rw'umwuka w'Imana. Oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya. Numva ari abantu bafite ibintu bishinze mu migongo yabo. Aha, tugiye gutera ibyo binyagwa bakubise mu migongo yayo. Menagura icyo bahagarikaga mu mugongo wanjye ngo bawucemo kabe,
Mera ukuri cyo bahangarikaga mu mugongo wanje ngo bawucemo kabe ndagitwikisha inkonje muri wima ndagitwika mugongo wanje ntagara wa kumugara mu izina rya Yesu rekot ramondre do taine glere bos ngeredo rebozata ramondre de tekerio remo mera kwa icyahagararaga mu rutsirwa ngo rwawe kishaka kukumugaza retore mindra de lekota ya mandles le corio remo zadras remendrare bosse kerio zandra mando loblire coria zataya remendrare bosse tere glire dotair tujye kwitandukanya ndumva umukanya bwa ngo twitandukanye n'ikintu cy'igiti bavunaguriraho umugongo wawe ikintu cy'igiti bavunaguriraho umugongo wawe ikintu cy'igiti ntazo ubwoko bwacyo sindamenye ubwoko bwacyo ariko ndumva ari nk'ikintu cy'igiti ngo bavunaguriraho umugongo wawe nera mu izina rya Yesu icyo giti cy'abagome kereshwe kuvunagura imigongo y'abantu aha nera kuri icyo giti cy'abagome ndakizituraho urutirigongo rwanjye Mera kuri icyo giti ndagitwikisha umuriro w'ima nditandukanya nacyo leko taramandere bots mera kuri icyo giti nditandukanya nacyo mu izina rya Yesu nakizituraho urutirigongo rwanjye mu izina rya Yesu mera kuri icyo giti ndakimenagurana na nyiracyo vuga ngo ndakimenagurana na nyina nyiracyo mera kuri icyo giti ndakimenagurana na nyiracyo ukuboko gutemagura urutirigongo rwanjye kukarutemagura kuri icyo kintu cy'igiti cy'abagora mera kuri uko kuboko nakuvunira mu nkokora kuboko kw'inkozi y'ibibi kuboko k'umugome kwavunaguraga urutirigongo rwanjye Mena kura mu izina rya Yesu Kristo rekoria za taramando rekize zo drire do taine mendere klire do taya imigongo yacu nibohorwe ni yezwe turitandukanya n'ibiti by'abagome turitwicisha inkongi y'umuriro w'ima kandi amaboko yatuzirikiraga kuri ibyo biti akavunagurira agatemagurira intirigongo zacu kuri ibyo biti by'abagome kuri ibyo biti by'umwijima ayo nayo turayavunira mu nkokora bita Mera kose inkota y'umuriro w'ima inkokora y'umugome urutugu rw'umugome rwavunaguriraga umugongo wanjye kuri icyo giti cy'isi y'umwijima pendra rebosata ramandere kotras mwene data bahoka bahoka mu izina ry'Yesu umugongo wawe nubahoke kandi n'imbavu zawe zibahoke remezo drare botaine gla zole mindre do tres aladir zore mendra rebosanta ramandoro blisede ketaya nakagira ikivunagura ingingo z'umubiri wa la clotere mindrare bosotras ele mindrare beherio rebo zondre do taragla tubahoke mu izina rya Yesu tubahoke nonta mu izina rya Yesu tubahoke mu izina rya Yesu tubahoke nonta mu izina rya Yesu tubahoke nonta mu izina rya Yesu tubahoke mu izina rya Yesu ramendro tere gire do remo shata ya mandere bot reglire do remo zodras mandara mahario rebo sere kire do tras ndumva no mu rukenyero nazi ukuntu hameze la mendride do reko sataya mandara mindo reglatire glerebos mu rukenyero naho ndumva wagira ngo baturubitsemo nk'ikintu mu rukenyero numva hari abantu bafite urukenyero wagira ngo baturubitsemo nk'ikintu baraturubika baramena tujye kumenagura ibimena urukenyero rwawe muri aka kanya izo nturubiko turabyita inturubiko nyine inturubiko ni nk'ikintu baturubitse wenda I think ni ko mbitekereza tujye tuvuga ngo inturubiko baturubitse urukenyero rwanjye inturubiko zimena urukenyero rwanjye uti ndazimenagura ndazicomora mu rukenyero rwanjye uti ndaziturubika banyirukuza inturubika menagura mu izina rya Yesu Kristo izo nturubiko baturubitse muri mu rukenyerero rwanjye ndazicomorama menagura izo nturubiko baturubitse mu rukenyerero rwanjye menagusa muriro ukongora umenagura izo nturubiko mu izina rya Yesu iyo nturubiko yamenagura urukenyerero rwanjye mu izina rya Yesu Kristo menagura mu izina rya Yesu Kristo ndayicomora mu rukenyerero rwanjye iyo nturubiko imbuza gukomera iyo nturubiko imbuza guhagarara ngo neme iyo nturubiko imugaza
Nera kura ngezi narja yesu. Na ichomora muru chenyero rukwa. Nda iganisha kuri nyirayo. Mena kura na igushima njira muru chenyero rukwa wa mukamewa. Ngezi narja yesu. Ubuzima bwanjye buba hoke. Ingingo z'umubiri wanjye ziba hoke. Kandi nibyo nakoreshaga amaboko yanjye nabyo byari byarakendereye nabyo bizurwe. Mena kura. Urukenyero rw'umugame. Warahagaze ku buzima bwanjye mu izina rya Yesu Kristo namurimburisha inkuru bikorera amenesheje urukenyerero rwanjye zina rya Yesu Kristo mbahoke mu izina rya Yesu haleluya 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 turacyasenga sanushyira ikiganza cyawe ishinga n'inkintoki zawe mu gatuza tumenagura icyo kintu none kirimo rameza trarebo taine glarebos Mena kura mngisi narja iso. Hehehe. Mena kura mngisi narja iso. Chame na gagatuza kanje. Hakande chane. Kanda gatuza kawe chane mngini da. Mena kuri chaf. Mena gagatuza kanje mngisi narja iso. Mena kuri chame na gagatuza. Yuturo mbukemo. Mngisi narja iso. Unjira. Mena kuri chame na gagatuza. Chimvemo. Mngisi na rjaes. Na gumubiri wanji. Gomba kurangwa nubu muka. Hamugaraba gome. Na bakuri na seta. Mngisi na rjaes. Hallelujah. Hallelujah. Onjiru shingemo. Inochi mugatuza kawetumene nono wagatuza kumugome. Mena kura gatuza kumugome wa magarara gahezo. Mena shingamo chane. Mena kura agatuza kumugome wa magarara gahezuru. Mena kuri zomparakaze ndakasa. Ndakasisha ishoka yu akumuriro w'Imana. Mena kura agatuza kumugome ndakasa ndagatandukanya. Akanje kabohoke. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Bene data, inama z'abagome zikumugaza cyangwa zikwica zihindurwa ubusa. Kandi ibyo bateraga mu ngingo z'imibiri yacu bitumugaza. Bicomokemo bigende bitwawe na serwakira y'Uwiteka. Biba ari byo bisa, biba ari bo bisandaza. Bibasandaze bo bwabo mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mu izina rikomeye ry'umwami Yesu. Haleluya. Yes. Imana yacu rikomeze kutugirira neza. Mu masengesho tumaze gusenga, reka turahamya bwanyu. Turasoma ubuhamya bw'abantu ba mbere byibura nk'abangahe. Hanyuma twongere dusenge gatoya. Duteri ntumwa yagutumweho muri iyi minsi. Intumwa yagutumweho muri iyi minsi muri uku kwezi tuyitere. Ariko reka tubanze turebe ubuhamya bwanyu. Utwandikira ubuhamya vuba vuba turebe. Haleluya. Ubuhamya bwawe haranditse ngo maze iminsi numva mu mavi handya. None ndumva hakize. Haleluya. Thank you Jesus. Arwandutse ati naciraguye ibifuro ndaruka. Bohoka neza mu izina rya Yesu. Haleluya. Haravuze ngo mise nishimagura mu mugongo cyane. Bohoka mu izina rya Yesu. Haravuze ngo ndayuye cyane nzana marira menshi. Bohoka nawe mu izina rya Yesu. Aravuze ati ngize kwishima mu mugongo no mu gatuza aho twasengeraga hose nahitaga mpishima. Bohoka mu izina rya Yesu. Ntihagiye n'agasigisigi gasigara mu mubiri wawe. Uba mahoro mu izina rya Yesu. Undi ati dusenga nababaye kariya kaguru kariya ubanza ari nk'akagufa hari kariya kagufa kari inyuma hejuru y'igisusu n'umutsi kumanuka mu kuguru iburyo kugera hehera birancetse message kugera mu mano none ubumeze gute. Bohoka mu izina rya Yesu.
Ndati Imana ishimwe cyane ko itubahoye nge n'umutware twari dufite ikintu cyafashe mu mugongo côté droite. Mubahoke mu izina rya Yesu. Glory. Oh hallelujah, glory, hallelujah. Twitandukanye n'umwuka w'urupfu nishimaguye mu ntoki hanyuma dutera umwuka w'umuga nazanye gas. Wohoka mu izina rya Yesu. Ntihakagire ikigabanya imyaka yo kubaho kwawe. Dutera umugome dufashe mu gatuza mpise nkorora numva amashanyarazi mu gice cy'igihimba ndiho ndaciragura. Wohoka. Ongera usubizemo gato yari hagati mu gatuza. Umene twavuze ngo turasa kwasa urabyumva nkuko umuntu yasinywe turasa gatuza kumugome utinda gatandukanya kanje kabahoke ibyo bintu bishiremo mu gatuza kawe bigire vuba tugisoma message uzutubwire uko bigenze ndatingize seseme ndaceragura ibifuro ohoka neza mu izina rya Yesu undati dutera ikintu cyo mu mugongo hari cyafashaho bambaze mbyara ariko nashize umuhanduzi cyagiye. Oh hallelujah, glory to Jesus. Undati shalom pastor, maze iminsi nk'itatu numva mu mugongo hejuru y'ibitugu akantu gatondagiramo kandi nakumvaga ngiye koga none ubu how is it. Oh hallelujah. Umeze gute? Oh hallelujah, hallelujah. Undati dutera ikintu gifashe mu rukenyerero nayo cyane nkabona umwobo muremure iyo ni imbaraga y'ikuzimu urumva yashakaga kwica ibigende mu izina rya Yesu turakwimanye tukutwikije amaraso ya Yesu uwayiguteza abari wiyigwamo wowe tukubona uhimbaza Imana mu izina rya Yesu njye mu bitugu hari kundya kandi hari ibigendamo mu bitugu twakwigishije kugomba kwikunkumura bigatumuka. Oh hallelujah. Pastor nkubura sinzi icyo wambwiraga ngo iki ntago mbyumvisha nakubwiye ngo ufate mu gatuza kawe wase agatuza k'umugome uvuge ngo akanje kabohoke wabyumvishije none hagira vuba vuba ukore mu gatuza kawe hagati ukande cyane ubwe ngo ndasa nishoka y'umuriro w'Imana uti ndasa gatuza k'umugome ndagasatura akanjye kabohoke hanyuma ibyo bintu byo gucira birandurwe icyo kintu bashyize mu gatuza kirandurwe burundu. Unati Yesu ashimwe nanjye nahomekaga nazamura umwuka nkababara mu gatuza none dusenze dukanda mu gatuza birashize Imana ishimwe. Glory to Jesus. Njye maze iminsi ndibwa mu gatuza ndetse mpumeka nabi ikindi narose bandasa hejuru mu rutugu ariko ndumva mbohotse ndayuye cyane bohoka mu izina ry'Yesu. Haleluya, haleluya. Une narose umwana wanjye yapfuye ndashima Imana ko tumenaguye umwuka w'urupfu unamwana intinge uwo mwana nimba muri kumwe. Haleluya. Tujye rero kongera gusenga gato nk'iminota nk'ingahe. Oh hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Nina babwiye ko tumenagura iki kindi. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus. Turagushima mwami. Kuri gukomeza kutubohora. Hallelujah. Turagushima mwami. Kuri gukomeza kutubohora. Hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Nimba mutari kumwe wabimubwira akabikora. Hallelujah. Agakoresha amavuta y'Elayo akanointinga ubuzima bwe bwose hanyuma akamenagura icyo cyuka kimuzenguruka ashaka kumutwara. Haranditse ngo ngo njye maze iminsi ndibwa mu gatuza ndetse mpumeka nabi kandi na oya ibyo twabisomye. Okay, tujye rero uwo mwana ni mutoya angana gute? Ni uruhinja. Ndiyo byose nimba ari uruhinja afite umurera. Imyaka ine subwo ni wa mu telefona kuri telefone ukamubwira icyakora cyangwa muri uwo bari kumwe ukamuyobora uburyo abigenza kwa kundi tujya tubigenza ukabimuyobora uwo bari kumwe umurera ukamuyobora uburyo asengera amavuta ukamuyobora uburyo
afikira amavuta mu mazi akaza yajya kumuhagira akamuhagira amavuta ubundi akabikora nko kumugore agiye kuryama akamwanointing izo yo anointing yo ayo mavuta hanyuma yarangiza ukamuyobora urya menagura umwuka w'urupfu akabohoka burundu. Aha tugiye gutera intumwa yagutumweho rero muri iyi minsi dutera intumwa ifite imbaraga z'ikuzimu tuyitsinde ku birenge byacu. Ni isengesho ry'iminota nk'ibiri gusa riroroshye ariko ririmo imbaraga z'Imana. Intumwa ifite misiyo y'ikuzimu ku buzima bwawe, intumwa ifite misiyo y'ikuzimu ku kazi kawe, intumwa ifite misiyo y'ikuzimu tuyimenagure tuyitsinde hasi. Nona ni iminota nk'ibiri mwihanga zena rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Nona ha tera intumwa ikuzimu ku buzima bwanjye yari intumweho muri iyi minsi. Menagura iyo ntumwa ndayitsinda hasi, bita ndayirimbura ndayitsinda hasi, ntiyongere kubyuka mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Menagura ino ntumwa ya Sata yari ihaguruka ubuzima bwanjye. Misiyo yawe wa ntumwa ya Satani nyiburijemo imirwe n'umuriro w'umwuka wera, imirwe n'amaraso Yesu Kristo. Intumwa ya Satani yari ihaguruka ubuzima bwanjye muri iyi minsi ndayitsinda hasi mu izina rya Yesu. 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 Ndayitsinda hasi. Menagura ino ntumwa ya Satani, menagura misiyo yayo ku buzima bwayo, menagura kubaho kwayo ku buzima bwayo, menagura igicaniro cyayo, menagura icyo yitwazaga, menagura misiyo ye ndayihindura ubusa. Ndayitsinda hasi. Iwongere kubyuka mu izina rya Yesu. Ngutsinze hasi, niwongere kubyuka mu izina rya Yesu. Oh haleluya, haleluya. Ngutsinze hasi, niwongere kubyuka mu izina rya Yesu. Oh haleluya, haleluya. Ngutsinze hasi wa ntumwa ya Shetani, niwongere kubyuka mu izina rya Yesu. Navuze ngo ngutsinze hasi, niwongere kubyuka mu izina rya Yesu. Misiyo yawe ubuzima bwanjye nyihinduye ubusa, misiyo yawe ku rugo rwanjye nyihinduye ubusa, misiyo yawe ku muhamagaro wanjye nyihinduye ubusa, misiyo yawe ku mirimo y'amaboko yanjye nyihinduye ubusa mu izina rya Yesu. Ngutsinze hasi, ntiwongera kubyuka mu izina rya Yesu. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Oh haleluya, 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 haleluya. Oh haleluya, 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 haleluya. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Oh haleluya, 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 haleluya. Oh haleluya, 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 haleluya. Oh haleluya, haleluya. Imana yacu rero ikomeze kwamamara muri iyi minsi, ntihazagira ikigwagurukira gihama, byose bijye bitsindwa hasi ku birenge byawe. Ujye ubibona bitsindwa hasi. Turakwaturaho guhorana intsinzi, turakwaturaho ubuhamya bushya, turakwaturaho guhorana intsinzi. Ibiguhagurukira ujye ubona bitsindwa hasi, haba mu kazi bitsindwe hasi, haba mu nzira bitsindwe hasi, haba mu rugo rwawe bitsindwe hasi, haba mu muhamagaro w'Imana bitsindwe hasi mu izina rya Yesu Kristo. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Imana yacu ihimbazwe. Oh haleluya. Mwami turagushima ko tugiriye neza, turagushima ko tubereye Imana. Ukomeze kubaho no gushyira hejuru. Turasabira umugisha mwene Data wateranye mwami muri aya masengesho, umugisha wo guhora atsinda. Ntituzamwumveho gutsindwa, ntituzamwumveho kugwa, ntituzamwumveho gukamuka, ntituzamwumveho gusubira inyuma mu izina rya Yesu, ahubwo tumwumva n'intsinzi mu izina rya Yesu. Mwene Data
tukwateho kukumva n'insinzi uhoro by'insinzi uhoro banabanzwe batsindwa hasi uhoro n'imigambi ya satani ihinduka ubusa oh haleluya uhoro n'ukuboko kw'imana kugushyigikira mu izina rya Yesu tukwateho kunesha tukwateho indirimbo z'insinzi oh haleluya tukwateho ubuntu bw'imana bugutsindishiriza mu izina rya Yesu uwo mugisha w'amatane n'ubuzima bwawe umatane n'abagukomokaho umatane n'urugo rwawe nimba wari wubatse umatane n'imirimo y'amaboko yawe nimba hari icyo ufite ukora oh haleluya insinzi insinzi mu izina rya Yesu umatane n'amazina yawe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti haleluya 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 amen imana rero ibahe umugisha haleluya amen.